mbere na mbere twishimiye kongera gutera inkunga Tour du Rwanda irushanwa ry'amagare tukaba tunejejwe no kubagezaho ibyiza bya Techno Market Printing House. Uyu mwaka rero twazanya gashya aho turimo noneho gukora amakarte ni nka tap and go ni business card kuburyo ukoza nka kuri ku kantu gutya tu information zose zigahita zizi apana ibintu biri byahindi bya kera. Ikindi twababwira ko nuko amamashini twayongereye ya amamashini akora ibintu byinshi icyarimwe turaprintinga dukora ama design wowe tubwira igitekerezo cyawe tugahita tukukorera ibintu ibi byose mubona muri Tour du Rwanda amaduza duhereye no kuri ingofero igihe yambaye ntago muri kumubona yambaye ingofero nziza cyane ariko design no na branding byose nibyo muri Techno Market Printing House. Umuntu ayo abasangaho ubu ngubu rero Tedemiri umuryango ni 107 ushaka kuduhamaga kuri 0788 15 8800 ya nkontakta njyewe social media zanjye cyangwa se Techno Market Printing House ifite na website technomarketrwanda.com ashobora kutuvugisha nta kibazo.